hari abaturage baturiye hafi, hari abakozi b'akarere n'abayobozi b'akarere. Nuvuga ngo ni sport de masse iduhuje. Mwari musanzwe mukora siporo wenda muri abanyeshuri, abandi tukayikora turi abakozi, abandi bakayikora bari mu maklabu, abandi bakinira ahangaha gusa, ariko uyu munsi ni siporo yaduhuje muri rusange. Amabwiriza rero tugiye gukurikiza nuko gahunda iteye. Tugiye kuva ahangaha tugenda buhoro muri Mucaka, turanyura ahangaha tuzenguruke uyu muhanda, tumanuke hasi kuri station, twongere tuzenguruke kaburimbo yose, tugaruka ahangaha. Nitugera ahangaha harabaho igikorwa cyo kunanura imitsi nk'uko bisanzwe muri siporo. Nitumara kunanura imitsi, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ari buze guha ikaze abashyitsi dufite ahangaha. Turafite abashyitsi baturutse muri Minisiteri ya Siporo n'Umuco, turafite abayobozi b'akarere nk'uko nabibabwiye, abo bose turi kumwe n'izindi nzego zikorera mu karere. Ibyo nibirangira turaza kumva ubutumwa bw'umuganga. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 kuko ntabwo dushaka ko begera dushaka mano. 1 2 1 2 1 2
siporo cyangwa se imyitozo twarimo, twari kumwe n'abakozi baturutse muri Minisiteri y'Umuco na Siporo, tukagira ngo tubereke, ni benshi, twagira ngo tubagore bahaguruke baze hano imbere nabo mubarebe kandi mumfashe tunabashimira. Intore! Intore! Aho! Reka tubasabe kugira ngo babibwire, hanyuma munabamenye, mujye mwibuka ngo ba bantu twakoranye nabo siporo duhereye hano. Murakoze, nitwa Habyarimana Florent, nkaba nshinzwe iterambere no gushaka impano mu bakiri bato nkamwe muri Minisiteri ya Siporo n'Umuco. Ubwo rero niba impano muzi muri mwebwe zigiye kugaragara noneho kugira ngo tuzibyaze umusaruro. Murakoze. Intore! Nitwa Gervais Munyanziza, abashinzwe iki gikorwa mwari murimo, iki gikorwa siporo kuri bose muri Minisiteri ya Siporo n'Umuco. Murakoze, nabonye iby'intore byose tubizi, reka njye mite nkomeza nivuga. Nitwa Ruhanga Eregi, nkaba nshinzwe gukurikirana amakipe y'igihugu by'umwihariko yose. Mwiriwe, nitwa Mahoro Justine, ni umunyamabanga wa Minisitiri w'Umuco na Siporo. Mwiriwe, nitwa Mutoni Sylvie, nkaba ndi umustajeri muri Minisiteri ya Siporo n'Umuco muri Departement. Kugira ngo yifatanye natwe muri siporo, ariko ntabwo yabashije kuboneka. Yavuze ngo ubutaha gahunda nk'iyi niba ntabwo azabura. Ikindi, kuri siporo ntabwo turi bwirwe tuvuga ibintu byinshi, ariko siporo ifite ibintu bitatu cyangwa ibyiciro bitatu by'ibanze. Ushobora gukora siporo nk'iyi nziza yo gukora umubiri, kandi iyo ufite umubiri mwiza ukora iki? Utanga umusaruro mu byo ukora byose iyo umeze neza. Ukabaho neza, nturwaragurike, iyo utarwaragurika ntiwivuza, iyo utivuza ntabwo amafaranga yawe ntapfa ubusa wakoreye.